Uhaje kubera yuko wumvise ibya Isimbi, uhaje kumva yuko atamuhoroshanye nawe abashaka kumurya. Reka rero nkubwire. Kutamuhaye. Niba muzi neza ko mwaciye muri uru rugo, mujye mwibuka ko murwicayemo ari urwa data. Nyine ndi kubona ibintu Muraseka. byose njye byahindutse, sinzi niba namwe ariko muri kubibona. Mukakamara, bimeze bite ko nta kintu uri kumbwira? Sinabikubwiye se ejo bundi ubizana? Njye ndabona nitugera mu rugo. Ipantaro Anita yigabanyishije cyane. Oya, nubwo Ni agacupa. Gutya nibyo sawa rata chéri, hahandi Oya, yagiraga ariko nawe wakabije. Uzi ko wagira ngo ari buzorose Reba ukuntu inkweto. yakagize None agacupa. wagira ngo imere yambara nk'iyanjye. nk'iriya mampa ya Oya, ariko nawe yayigabanyije Oya, cyane. Anita. Ahubwo wenda wowe uzamugura Njye ntabwo- agaceinture ko gushyiramo hano. Ibindi byose. Azaba yashyizeho ceinture. Uzahacana umucyo. Reba, iyi ni ipantaro koko? Ibindi byose wabikoze chéri, ariko wagabanyije cyane pe. Oya, reba. Oya chéri. Agapantaro kageze Ani agacupa. agatambaro sikarimo. Mbwiza Semo ukuri, igitambaro. wowe urebye ukabona Njye ndabona aberewe. Siko bimeze. Ceinture urazayizana ryari? Njyewe nta kibazo, nzayikugura cyane, akamara azayigura, ariko uzaba washyizemo agaceinture, urumva, wambara agakweto N'agakweto gafunze. gafunze kabisa. Ariko icyo nzi cyo None se murabona bimeze bite? Muri kure muturebe, ariko muturebe Nzaba- ko kure yacu. Anita azaba yambaye Nzaba mpagaze. Nawe nzaba nambaye agakanzu. Nzaba mpagaze. Uri kumva? Gutya byaba ari sawa kabisa. Eh, Noneho uzi ikanzu n'udukweto. ijyanye n'intuze. Urumva? Tuzaza Ugomba tumeze kuba gutya. wambaye agakanzu. Oya, uzahamusanga, ntabwo muza nose Ariko muzahari. naza ngiye kumwerekana, nzamufata gutya. None se Uzakora ibintu muzamuha bibi kwa si ubukwe. Kuba wicaye muri salo bakanaguhamagara? Bazaguhamagara. Ubwo urumva ibyo bintu bishoboka? Njye ntabwo mba ndi ahantu. Oya, ubu uri aho ngaho uramwakira nk'umuntu uri Siko mba numva muba mwabigize ibintu birenze Birarenze. Nta Ni nubwo kwa si ubukwe. nzamuhobera. Erega ni kwa si ubukwe. Umuhobere. Urumva, uzamusuhuza nyine, umuhobere, ariko bazaguha umwanya wo kumuperezanta. Yesu, ni wowe mwiza uduha amahoro buri munsi mu mibabaro n'amarira, wowe utuba hafi buri gihe. Yesu, ni wowe mwiza, turagushimira urukundo rwawe rurenze byose. Yesu, ni wowe mwiza, turaguhimbaza, ibyiza byawe ntibishira. Wakijije imitima yacu, udutabara mu buryo bwose, utuyobora mu mucyo wawe, tuguhimbaze iteka ryose. Yesu, ni wowe mwiza, turagushimira urukundo rwawe rurenze byose. Yesu, ni wowe mwiza, turaguhimbaza, ibyiza byawe ntibishira. Mwami, nzakuririmbira n'ijwi ryose ryo ku isi, izina ryawe niryo ryera, Yesu urakomeye. Yesu, ni wowe mwiza, turagushimira urukundo rwawe rurenze byose. Yesu, Yesu, ni wowe mwiza, turaguhimbaza, ibyiza byawe ntibishira. Oh, Mwami, nzakuririmbira. Oh, n'ijwi ryose ryo ku isi. Izina ryawe ntiryogera. Yesu, ni wowe mwiza, turagushimira urukundo rwawe rurenze byose. Yesu, Yesu, ni wowe mwiza, turaguhimbaza ibyiza. Ibyiza byawe ntibishira.